kugira imikino y'iyo matsinda rirangiye zifite ni nziza kuri ekipe, ariko ku giti cyawe nk'umukinnyi ntabwo biraba nziza na kapiteni w'uyu munsi mu gice kinini cy'umukino. Ni iki uvanye muri ayo mikino y'amatsinda mwerekeza no mu mikino y'ibikurikira? Urakoze. Nk'uko ubimbajije, ntabwo nishimye muri make nicyo navuga, bitewe n'uko nka rutahizamu arangwa no gutsinda ariko imikino itatu irangiye ntatsinze. Ariko nanone ntabwo nakwishyiraho igitutu bitewe n'uko nari maze hafi imyaka itatu ntakina, kugira ngo mwese murankurikirana kuva navunika 2017 kugeza uno munsi, niho navuga yuko ntangiye gukina iminota 90 yuzuye. Rero kuba ntaratsinda cyangwa kuba ntarongera kubona izamu ni ibintu byumvikana, kuko sharpness y'imbere y'izamu yaratakaye, ndimo kugerageza kongera kwigarura. Nanone ntabwo navuga yuko biri kugenda nabi, murazi ko mu minsi ishize nabwo nagarukaga bikongera bikanga nkavunika, ariko kuba ubuzima ari buzima n'ibindi bizagenda biza. Ibibazo bitatu. Ino Sekafa ni ubwa mbere njye nkinnye Sekafa y'amakrebe, iyo naherukagamo n'ikipe y'igihugu, nta nubwo irarangira, ariko izansigira kuba hari icyo ngomba kuyigiramo kugira ngo nzatangire shampiyona meze neza. Abona ko ndimo kugerageza kugaruka, nibyo mvuga bagenzi banjye abona ko bafite umwuka mwinshi cyangwa bafite fitness kurusha njyewe. Ikindi nanone urabona nk'iyo umaze igihe udakina ibiro biriyongera, nongereye ibiro 6 nabyo urumva ko ari byinshi, birasaba kubikuraho, ariko ntabwo nkomeza gucika intege ndakomeza gukora paka ku munota wa nyuma. Mbaraga muri South Africa, sugira mu kibuga biragaragara ko urakora ushyiramo imbaraga zose, ariko igitego bikanga kuri wowe ubona ni iki kibura kugira ngo ubashe kuboneza noneho umupira muri file aho ahagenwe cyangwa se aho umusaruro waboneka? Nabivuze ntabwo natakaje sharpness imbere y'izamu, ariko nibyo bintu ndimo kwibandaho kugira ngo murabibona ko mfite n'amahirwe ntozwa n'umutoza nawe wakinnye ku mwanya nkinaho. Niyo exercice yirirwa ntoza, urabona ko ndagera imbere y'izamu yego ni byiza, ndanashota nabyo ni byiza, nubwo wenda umupira utajya mu izamu, ariko niba ubikoze rimwe, kabiri, gatatu, ku bwa kane ndakeka ko bizagenda neza. Natsinda kimwe ibindi byose bizahita biza. Nari mfite ikibazo, nari maze kukibaza mbere kirareba Sugira, ariko nifuzaga ko Mulisa ari we ugisubiza. Jimmy ufite experience ndende wahuye n'abakinnyi, Sugira umwe mu bakinnyi imvune zihoraho mu bakinnyi, kuri experience yawe iyo urebye Sugira inzira yose yanyuzemo, uyu munsi ni iyihe message umukinnyi nk'uyu nguyu aba akeneye kugira ngo wongere asubire muri rwa rwego? Hari ubutumwa bwihariye wowe nk'umutoza umugenera? Murakoze. Ngirango Sugira tumaze igihe turi kumwe, navuga yuko afite chance yuko mba ndi hafi ye nkunda kumuganiza, ibyo ari kunyuramo nanjye nabinyuzemo. Mu by'ukuri biba bigoye, ibyo yababwiye yuko igihe yari afite forme ngira ngo twigeze kuganira, ndamubwira se ibiro byawe wiyongereho ni bingahe, mbwira ko yiyongeye ibiro bigeze kuri 10, niba ari bingahe, ariko urabona ko ubu amaze gutakaza ibiro bigeze kuri 4, akumva ko nk'umukinnyi w'umupira ari ibiro byawe cyagiye igihe wakinaga ufite forme, ubundi ugerageza kureba ukuntu ugaruka kuri ibyo biro, ariko nk'umuntu umuntu umutoza tuba turi kumwe ndamuganiza bamwenkuraja ko ni umukinnyi mwiza, arumva arakora, mu muntu mbwira ugasanga agiye kwikoresha individue, igisigaye nyine nk'ukuntu abivuze igitego kimwe kizahita kimufungurira ibindi, ako ni ugukomeza nyine akore. Umwataka ni muri box, iyo ukoze neza muri box sharpness ihita igaruka. Umunsi hariya tugasire muri gutinya
uwo maze kubona bose hari adversaire muvuga ngo uyu nguyu uwadufasha ntiduhure nayo muri stage oya twebwe ikipe yari yose tuzakina nta kibazo thank you very much